Niyori murukona ziraza gufata ese guys Niyori avugishije ukuri yabiki ese Niyori rwamagane nubwo atarashaka gusoma date ariko bakaba barasomanye Niyori avugishije ukuri yabiki ese urabona Niyori azapfa gusubirana na Nyambo atavugishije ukuri guys Nyambo ari mu marira kandi na Niyori wacu ari mu gahinda kenda kumunangura guys nibura umunyamuryango wa filime ya Ibanga akabwo bwambira bugeze hano kuri Venke Empire ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe ubundi tujyane mu ndiko rwo byose turuko munsi ku munsi ese guys wowe iyo urebye Nyambo na Niyori ubona urukundo rwabo ruzapfa kongera gusubira uko rwari rumeze nka mbere ese ubona bazasubirana guys nimbura umunyamuryango ndagusaba ibitekerezo byawe ese ubona kugira ngo Niyori abe yongera gusubirana na Nyambo ubona Niyori azakora iki ese Niyori yabigenza ute kugira ngo yongere guhura na Nyambo babashe kwiyunga guys bose bari mu marira bose agahinda kenda kubanangura bose benda gupfira muri ntuza igize guys nimura umunyamuryango wa filime ya Ibanga ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri episode yari yose filime ya Ibanga ndetse na bende sentere yose filime ya Ibanga ese guys wowe kubona bino bintu byose biba bitewe na Eve ndetse na Dete kandi tukaba tuzi ukuntu Niyori yizera Dete byadanje murabona urukundo rwa Nyambo na Niyori ruzabasha gukunda kandi abo bantu bagihari ese Eve uri hariya yongera kwemerera Niyori ko yongera gusubirana na Nyambo guys turabiza ukuntu na Eve akunda Nyambo kandi Nyambo nubwo ari mu marira akunda Niyori ese Niyori we kugira ngo abashe gusubirana na Nyambo murabona zirwaza iki guys biragoye ndetse ni ibintu bitarapfa gushoboka kandi nibura umunyamuryango wa filime ya Ibanga ndagusaba kugira ngo batange igitekerezo cyawe ndetse tujyane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi guys ndagusaba kugira ngo aka kanya nibura umunyamuryango wa filime ya Ibanga ndetse ukaba ari n'umunyamuryango wa Miss Nyambo akari bwo bwambira bonageze hano kuri Venke Empire ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe bundi tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi kandi niba warakoze subscribe no kuri Venke Empire ndagushimira uri umuntu w'intware wahisemo neza ese guys wowe urebye filime ya Ibanga uyibona ute ese filime ya Ibanga ikwigisha iki ese filime ya Ibanga hari ibintu ubonamo ukumva birakunyuze guys nimbura umunyamuryango ndagusaba kugira ngo batange igitekerezo cyawe ubundi tube twumva ibitekerezo byanyu kuri filime ya Ibanga ube wambwira ukuntu filime ya Ibanga uyibona ndetse n'ukuntu wumva yagenda kandi niba warakoze subscribe no kuri Venke Empire urabizi uko abantu bakoze subscribe no kuri Venke Empire n'abantu bagaciro guys rero ndagusaba kugira ngo tube twaganira ku rukundo rwa Niyori na Nyambo ese Niyori mubona nubwo akunda Nyambo mubona bazabasha gusubirana bigenzute ese mubona bizapfa gushoboka guys biragoye ni ikintu kitabasha kwemera vuba aha urukundo rwa Niyori na Nyambo ni ikintu kitabasha kuba cyakunda kano kanya biragoye kugira ngo babe basubirana vuba aha guys nimuno munyamuryango ndagusabye kugira ngo ube wagira Niyori inama uburyo yabasha kuba yahura na Nyambo babashe kuba biyunga kandi murabizi ukuntu tubemera cyane twebwe niyo mpamvu ha nyuma ya filime ya Ibanga tuba turi hano ngo tube twaganira kuri episode ikurikira ya filime ya Ibanga kandi ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri episode ya filime ya Ibanga ikurikira kandi ni muri umunyamuryango ibyo bindi urabizi murabizi ukuntu tubagezeho utuntu tw'ubwenge murabizi ukuntu tubakunda cyane murabizi ukuntu tubemera murabizi ko ibikorwa byose turukora umunsi ku munsi rimwe tuba turi gukorera guys rero ndagusaba kugira ngo tube twahura kuri episode ikurikira filime ya Ibanga ndabakunda cyane muri abantu b'intwari kuri njye kandi ntaragenda ndashishikariza abantu bageze hano kuri Venke bwa mbere kuba batanga ibitekerezo byabo kuri filime ya Ibanga ndetse ikintu cya mbere kiba kinagezweho bakaba banakora subscribe ubundi tukagendana mu bindi bikorwa byose tuba turukora umunsi ku munsi kandi barabizi ukuntu twebwe tuba turi kubagezaho utuntu tw'ubwenge ndetse tuba innocent tumeze neza twengetse tumeze fresh guys rero ntagutindiye konyere duhure ku indi episode kuri cya filime ya Ibanga ndabakunda cyane muri abantu b'intwari.